Mbona se mbaririmbira iyihe ndirimbo? Oya, wowe Basabye iyihe ndirimbo? Ah, ubundi Abanyarwanda akenshi Kambarapire naribe. Aya ntabwo Yo. bakumenyereye muri rap. Abanyarwanda kenshi bakumenyereye mu Bihinde. Mu Bihinde. Abanyarwanda kenshi bakuze mu Muri Bihinde. Gararari gatikiwe banzi mu Bihinde se, ngenda umuhinde. Oya, ubundi hari ukuntu uririmba uduhinde, urumva Abanyarwanda bakabikunda cyane we. Duri duri si bateti, duri duri si bateti, duri duri jaho mea hene kanchaho. Tuna tulahi banike, tuna tulahi banima, tugushimira yuko de yaheme kanchaho. Tuna tulahi banike, tuna tulahi banima, tugushimira yuko de yaheme kanchaho. Gukinagaho. Umva bro, njye ntabwo ndi Umunyarwanda. Iyo ndebye nkabona nari Umunyarwanda from From India. India. Ya. Niba ari umuceri w'Ubuhinde. Oya, n'ubundi ukuntu Niba ari bigara ikijumba. Ntabwo mbizi. Kaguti guti bamba kantulahi uti bamba kantulahi uti bamba akunehi agutila uti patu patu mi eh uti patu patu mi eh uti patu pa inkoko uti patu patu mi eh Azi Abanyarwanda aguti baba guti babibona bamba. we. Yes, reka twongere tubahe ikaze kuri ya YouTube channel y'Abanyarwanda Kiyo TV. Nk'uko mubibona, uyu munsi twabahostingiye umukobwa mwiza cyane. Abantu benshi bari baragiye bambaza ati: "Se wazatuzaniye Miss Element?" Rero reka ndeke kumuvugaho byinshi, abanze yibwire abafana bacu. Welcome, Miss. Bitches, muraho, mumeze mute? Mumeze neza? Ni Miss Element nk'ibisanzwe. Uyu munsi nizi ngomba guhatirazi, turabasuhuje. Rero nk'uko mwabyumvishe, ni wa mukobwa wanyu Miss Element uno munsi tugarukanye. Rero Miss Element, hari abakunzi bacu bagiye bambaza ibibazo byinshi nyine bakwibazaho. Kuri uyu munsi rero bagire ngo basobanukirwe. Rero wagiye uvuga inzira nyinshi wagiye unyuramo bigoye. Ni ikihe kintu cyakubayeho mu buzima cyakubabaje? Ikintu cyambabaje ni uko nishwe n'inzara, kandi ni uko hari benshi bampaye ubufasha bakabumpa nabi, so bakabunyurira se cyangwa nimbuboneremo amahoro. Yego, nibyo bintu byambabaje. So uzi guhabwa umwenda umuntu azi neza ko ari wowe wenyine wambara akawukwaka, ni ikibazo. Uzi kurara hasi ukabona abagabo bagushuka ngo bakugurire matera, ni ikibazo. Muri aho mumeze mute? Ewana, rero nk'uko mubyumva Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, urumva yagiye ahura n'ibintu byinshi bitari byiza, urumva yagiye ahura n'ibintu byinshi byamuca intege, ariko kuri ubu akaba ari muri industry kandi ashikamye. Noneho se ni ikihe kintu cyagushiye nyine mu buzima wagezeho ukumva urishimye? Ni ukuba narafunguye channel nk'abandi, nkaba nanjye ndi umu YouTuber nk'abandi, nkaba izina Miss Element ryarafashe. Ewana, nubwo nakiryamira, Uwiteka arahari. We, niyo wakiryamira izina ryawe riragabura. Cyane. Ya, rero ngira ngo murabyumva, we ibintu byamushimishije ni ukuba ubu Ni ukuba abaciye intege bambona, ewana. Usiga bahora Bambona mu ndi maso. kwica akaza ngo aba bamvuze bari hehe? Bari nibajya imbere tubarebe mu mihanda turayitwika iye nuko nakiye none afite n'uburyo agira ngo yeye abo bamvuze bari hehe? Bari nibajya imbere tubarebe. Bari he? Ya, rero nk'uko mubibona, Abanyarwanda rero bakunda vibe zawe, bakunda ngo ukuntu wihorera muri vibe. Rero Abanyarwanda benshi bagiye bambwira ngo nuhura n'uriya mukobwa uzamubwire nyine aturirimbire, kuko dukunda uburyo adutwikira fo wahaye Abanyarwanda show. Nzabaririmbire, njye se ndi umuhanzi? Oya, bahe show, buriya bakunda Uri ukuntu umuceza. Ni ukuri kw'Imana, Abanyarwanda baragukunda we. So reka mbabwire bakunzi, hajya ni Kiyo. Yego. Niba ari Kiyo, niba ari umwobo, niba ari umwoyo, iyo Kiyo ari so kambabwire rero, murabona ni mu mbeho, so niyo mpamvu nakubisemo agapira ngo reka nshyiremo agakote iyeye. Mbona se mbaririmbire iyihe ndirimbo? Oya, wowe Basabye iyihe ndirimbo? Ah, ubundi Abanyarwanda akenshi Kambarapire naribe. Aya ntabwo Yo. bakumenyereye muri rap. Abanyarwanda kenshi bakumenyereye mu Bihinde. Mu Bihinde. Abanyarwanda kenshi bakuze mu Muri Bihinde. Garari gatikiwe banzi mu Bihinde se, ngenda Umuhinde. Oya, Mariga. ubundi hari ukuntu uririmba uduhinde, urumva Abanyarwanda bakabikunda cyane we. Duri duri si bateti, duri duri si bateti, duri duri jahome ahene kanchaho. Tuna tulahi banike, tuna tulahi banima, tugushimira yuko de yaheme kanchaho. Tuna tulahi banike, tuna tulahi banima, tugushimira yuko de yaheme kanchaho. Gukinagaho, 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 gukina bafite n'uburyo bigorora. Abahinde. Utututututu. Abanyarwanda cyangwa murabibona. Tuturututu, tutututututu. Gosambiri savurafe, tunyaheadome, kantichentu, champere, champere, kachakicha chambena, konte, kontega, aguchakicha champechinaga, iye, aguchinaga, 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 aguchinaga. Mujambere, jambere, jakuchiki chambina. Kontehe, kontehe, jakuchiki chambina. Umva bro, njye ntabwo ndi Umunyarwanda. Iyo ndebye nkabona ari Umunyarwanda from From India? India. Ya. Niba ari umuceri w'Ubuhinde. Oya, n'ubundi ukuntu Niba ari bigara ikijumba. Ntabwo mbizi. Aguti guti bamba kantulahi uti bamba kantulahi uti bamba akunehi agutila uti patu patu mi eh uti patu patu mi eh uti patu pa inkoko uti patu patu mi eh Azi Abanyarwanda aguti baba guti babibona bamba. we. Aguti guti bamba kantulahi. Aguti guti bamba katulahi uti bamba katulahi uti bamba akunehi agutila iti patu patu mi iti patu patu mi he iti patu pa inkunku iti patu patu mi he aguti guti bamba. Banyarwanda, Banyarwandakazi, ngira ngo nk'uko mubizi, Miss Element ubundi ni wa mukobwa uduha show. Ngira ngo rero abantu basabye ko abaririmbira, ngira ngo rero muranyuzwe. Rero Miss Ele, ni iki kintu cyangwa iyihe message wagenera abantu badukunda ariko nyine baca intege ibintu dukora? Hmm? Ni iyihe message waha abantu badukunda, ariko nyine nubwo badukunda bakaba baduca intege? Bazaruhira ubusa, bazagusiga uhagaze, bazadusiga duhagaze. Ikintu nababwira, so niba hajya ni ukudukunda, niba udukunda utadushyigikiye, zero yawe. Shyigikira ibyo dukora. Yariye. Nutadushyigikira, wayiriye. Wasigaye. Ariko se niba utifata ngo ushyigikire Miss Element, araza hano kwa Kiyo, niba ari kumwoya akaririmba igihinde, ubundi wowe uba wumva ufite iki? Uba wasigaye. Uba wasigaye. Ubundi ejo bundi nakoze ikiganiro ndi kubwira abantu, ubundi 2025 abantu badukunda ntibashaka batwitege kuko turi hejuru. Turi hejuru, turi mu bice. Hari ikiganiro nari nakoze na Mr Gacongo, Mr. abantu Gacongo. baragikunda koko. Oh, uyu ni Mr Kagame, iye. Ako ni Nyarwanda ndazizi. Ngaha Ngo duteye njyewe mu- ngo nimuke nsubire mu cyaro, ngo Nyabarongo, ngo njyewe uyu mujyi ngo Wa muntu areba ngo ubwo kwambuka kanza byambijije icyuya. Nuko kwambuka i Kigali nabyo bizambiza icyuya, upatera tu Nyabarongo, Nyabarongo. Ngo njyewe nimuka nsubire mu cyaro Nyabarongo, niba ari Ama G The Black, ngo njyewe Ni Ama G. nimuka nsubire mu cyaro Nyabarongo, ngo ubu buryohe bw'uyu mu mujyi murabuzi. Nshuti yanjye, niba uri Umunyakigali, rwana no kuguma muri Kigali, apana gusubira mu cyaro. Nusubira mu cyaro uzaba wahiye. Uzaba wahiye, nta mpamvu yo gusubira ahantu twavuye kuko Yego na no. Ase bundi abantu batavuye mu cyaro ntabwo bakumva nyine uburyo icyaro kiryana. Uzi kubyuka uri gukukira inka? No gukora mu maganga, ngo nta muganga uganga, haganga ihene. Ahubwo misere Haganga inka. Ejo bundi hari case yambayeho, urumva? Igiki? Ni hari Case abantu ni nyine, ni urubanza. abantu Yego, urumva? Nanone. Ejo bundi bagiye muri comment barantuka ngo nzira iki. Urumva, njye niba naravuye mu cyaro ndi umuhinzi, urumva? Cyangwa uri umuhererezi? No, nari umuhinzi, narahingaga buriya mu cyaro. Bagututse bavuga ngo iki? Ubu urumva Yashaka kumenya igitutsi bagututse. Igitutsi banutse, urumva? Bagututse gute nyine? Barambwiye ngo ndi umutinganyi mu isere. Uri umutinganyi? Bashingiye ku Yego ki? We. Kuko nyine urumva, njye urumva hano kubera twirirwa kuri kamera nyine turi kwigira ubuzima, hari abantu benshi nyine badashimishwa nabyo. Utinga bose. Nari narateretse utuntu tw'utwo inzara None se nyine. uwabivuze ni igitsina gore, ni igitsina gabo? Ni abagore. Ni abagore. Eh. Uzabatinge mukabona. Ayasi. Ntawe Muri se iyo umuntu akubwiye ngo uri umutinganyi, uhita ugenda ukamwereka ko utari umutinganyi, ugahita ugenda ukamubwira ati: "Kuramo ngutinge," niba ushaka kumenya uburyo batinga. Kandi ntawamutinze mu kibuno. Ugasoseka, ugasoseka ukamenya wagwane. Ayase, nawe mu kibuno. Ushobora gusoseka, ugasoseka mu kibuno, ugasoseka mu kibuno cyangwa ugasoseka mu kiraro. Oya, ahubwo umuntu wabimbwiye ese waba warabaye muri mondisi? Umva, wasoseka no mu mwobo, cyangwa hari igihe ugasosera mu mwobo imirika zikagucika. Rero njye umuntu wabimbwiye twahuriye nyine nyuma, yaranyandikiye inbox, ndamubwira ati: "Wowe kugira ubone ko kademara uzaze turebe wagwana." Bari bari kuvuga ngo nagushyukwa? Oya, nyine bari bari kuvuga ngo nitwara nk'abakobwa, ngo Nitwara nereka nk'abakobwa? inzara, nyine ibintu nk'ibyo ngibyo batumye nzikuraho. None se unywa urumogi? Eh? Kuki wateretse iri ngiri? Izihe? Izi gutya uritawaza. Niyo ndwara. Cyangwa witera fingerprint, hanyuma babyita finger. Oya. Bose Finger ze. ufite aho uyitera? Wapi. Cyangwa wayitera mu gapipi? Harya urahafite? Njyewe ntaho mfite. Ngeze ngo dusuzume. None se ntabwo ushona? Eh. Mm. Reka turi mu kiganiro, Abanyarwanda batabifata nabi we. Ahubwo nyuma y'ikiganiro Ngo ntuzane bimwe turaza byawe kureba. Canga irangi. Yego. Bite byawe? Ni ibintu ni Yo. amata. Sinshurika icupa, umva tokeni niyo nshaka, ubu meze nk'ishufari, umunara w'ibabera ukeneye kugushwa. Umva ako kantu kiyo baby, nagukura ahantu jeje, nakuzengereza cyane ukajya unkumura nanjye, ariko uri Musanze jeje, mfite muhayi zanjye, ntiwabasha gutaha bebe kiyo maki nagucanganya ukaremba ubishaka utabishaka. Uzi icyo bita mu nagucanganya ukaremba ubishaka utabishaka. Hey, Muri iyo urumva icyo kintu? Muri iyo ndirimbo Nagucanganya z'akantu ukaremba ubishaka utabishaka, ngo niza nanjye numveho. Umveho. Ye, niza nanjye numveho, ye, girira imbabazi muheho, kuko nanjye sinyitereta. Ntibigeze batereta manimo tereta, bazarya bafuguta none ngo bavugutira manemo, ngo ugapfundikira mane, ngo ririre bibiti mane, ngo ejo ugatimbutira manemo, ejo ugatimbutira, ngo ejo ukakikubitira manemo, ngo urakimwimuka cyicarira manemo. N'igiki cyaruta umuntu? Soza ikiganiro. Ayaya. Okay, rero N'igiki reka cyaruta umuntu? Ngo urakimwimuka cyicarira manemo, n'igiki cyaruta umuntu? N'igiki cyaruta umuntu? Ngira ngo rero Abanyarwanda barabyumvishe. Abantu bagiye batwita batinganye n'abagenda batuvugaho ibintu bitari byiza rero. Bajya kurya amavoka. Oya, bahita bagendera kuri iyo nsanganyamatsiko uvuze: ni igiki cyaruta umuntu? Ngo urakimwimuka cyicarira. Ukacicarira. Niba ari ikibase. Abanyarwanda. Niba ari ikibuno. Aha. Abantu bazareba iki kiganiro rero ntibazongere kukimana ngo bakiyicarire. Icyo kintu bavuze nicyo nivugiye. Bagitange. Bagitange. Birekure we, nibashaka batange n'icyo mu bwonko. Yego. Abo bantu rero, ariko nibajya kugitanga nanjye bazampereho we. Bazaguhera, bazagutse. Bazantema. Ya, rero dusoza ikiganiro, ndagira ngo nyine misere ugire ijambo nyine ugenera abakunzi bawe dusoza Banjye? ikiganiro. Banjye? Banjye ndetse n'abawe. I love you so much. Ndabakunda, bajye banyara cyane kuko kunyara biraruhura. Ciao ciao. Ya, rero kuko mwabyumvishe, umutumirwa wacu aduhaye ijambo ry'umunsi rivuga uti: Nanone. "Abakunzi bacu, mujye munyara cyane kuko biraruhura." Rero nk'ibisanzwe ni Mr Kio wanyu, ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao. Ijambo ryahindura ubuzima rya misere.